ikaze ku 105 n'ibicyenda. Murakoze cyane Peter. Ariyo ni amakuru. Amakuru ni meza. Mite nkubwira n'umwaka mushya nibwo twavugana muri uyu mwaka. Murakoze cyane umwaka mushya nubwo twawugiremo ibibazo ariko n'ugukomera kwikomeza. Ni kwisimera. Ariyo ni iyi ndirimbo yawe turi kumva tukutuku yasohotse mu mwaka wa 2019. No kuvuga ko muri uno mwaka wa 2020 nta gikorwa kijyanye na muziki urakora. Nagaruka kuvuga ko ntagikoze ahubwo nuko twageze mu bihe bibi d'habitude ngo indirimbo zifite video byari bigoye gushutinga rero muri iki gihe. Byari bigoye gushutinga kandi ntago menyereye gusora audio gusa. Byansabaga kubanza no gushutinga nkabona kuba nashyira indirimbo hanze. No kuvuga ko ibihangano birahari biri audio ikibazo gihari nuko gukora video byari bigoye. Video zari zigoye audio wabonaga uburyo wayikora ariko video byo byari bigoye n'ahantu nta kuntu ari kubona ikora twari dufite gahunda ya guma mu rugo ko cinema ntabwo ari yoroshye. Byari bigoye ariko ubu ngubu wakora video noneho birashoboka. Bizeza n'abanyarwanda rwose ko mu minsi itarambiranye indirimbo yanjye ya mbere ya 2020 iba yageze hanze. Abakunzi babo bahaye nk'amezi angahe? N'amezi nayarimo negereje kubona producer agahuguka ngiye gukorana na Medisale ahuguke nawe yarafite utuntu twinshi muri na minsi. Nikeza ko bitazatinda ntago bizatinda burya audio n'itinda ariko iyo wabirangije ibintu byose bishize ku murongo ibindi nta kibazo byoroshye. Iki kintu wenda cyo kuvuga ko abantu basaga nkaho bakubuze muri music muri kino gihe cyangwa se muri no ntangiro y'umwaka wa 2020 hari abantu bagiye bagihuza n'amakuru yagiye avugwa ko baba baratandukanye na manager wawe cyangwa se ukurebera mu nyungu za music muyoboka ubundi mwaratandukanye cyangwa muracyari kumwe? Oya muyoboke ntabwo twatandukanye wenda sinzi impamvu abantu babivuga ariko ntabwo twigeze dutandukana nk'uko twabitangaje ko dukorana turamutse dutandukanye n'ubundi twabitangaza nta mpamvu yo kubihisha kwa music ni business. Iyo wanashije umuntu ukavuga ko ari we manager wawe no kugira ngo uzagukena wese ari wazacaho igihe rero turamutse dutandukanye nta byanonse nkavuga ko noneho wa muntu wareberaga inyungu zanjye cyangwa wacaga washaka atari ukiriho nyine ku buryo wakongera kumucaho nyene. Aya makuru yuko mwatandukanye ningi yumvanye cyangwa nayo hari aho ugeze kuyabona? Oya maze gukora interview nyinshi cyane zimbaza kuri Alex ariko yaba ari nje yaba ari Alex twese twabihakanye kuko ni ko kuri ntabwo twize dutandukana. Ukeka ko ababivugaga bari babikuye he? Sinamenya wenda nuko babona Alex ari gukora n'ahandi ariko buryo biterwa n'imikoranire y'abantu ntago muri contract yanjye harimo kumufungirana kandi nanjye ntago harimo kumfungirana. Birashoboka ko akorana n'undi muntu kubera ko twese turi muri industry imwe kandi icyo dushaka no kuzamura umuziki w'abanyarwanda. Bakibaza ko rero twatandukanye ariko ntago ndatandukana na Alex ndacyari kumwe nawe. Nava ko ni ikintu cyiza cyane nko wari ubivuze ati tujya guhura cyangwa tujya gutangirana imikoranire twarababwiye nitujya no gusesa amasezerano cyangwa se gukorana nitubireka nabyo tuzababwirana ikintu cyiza cyane. Hanyuma ariyo wenda tugaruke kuri music yawe ari ikintu wari ugarutseho uvuga ikijyanye no guteza imbere umuziki. Urubwe mu bahanzikazi navuga ko bagiye bakora indirimbo nyinshi kandi indirimbo z'ubuhanga kuva kwa Washington yari mu gihugu cya Uganda bagiye gukora indirimbo zitandukanye nyinshi kandi nziza ariko kugeza uyu munsi izina Ariyo muri music navuga ko ntago ari izina riremereye cyane ubona biterwa n'iki? Murakoze. Icyambere nuko ndabyo nagiye nkora abantu babishimye kandi nabikoraga mfite n'ibindi bintu ndi gukora nari mu muziki gusa. Byansabaga imbaraga nyinshi mu mwaka ngasora nk'indirimbo imwe cyangwa ebyiri ariko ikintu nashimira abantu yaba ari abanyarwanda yaba ari inshuti z'abanyarwanda yaba ari abakunzi b'umuziki nyarwanda bikaba akarusho cyane ku banyamakuru nta n'umwe wigeze wanga kumfasha nta n'umwe nigeze ngana ngo anererane. Muri icyo gihe cyose nakoraga uwo muziki umeze gutyo ntashyiragamo ingufu cyane navuga ko ntashyiragamo ingufu cyane ariko ibyo bike nakoraga mwarabikundaga mwabigezaga ku banyarwanda ndabanza mbashimire. Nabaga mfite ibindi bintu byinshi ndi kubifatanya ariko sinavuga ngo uyu munsi ntabyo mfite byo kubifatanya ariko uyu munsi mfite igihe kinini noneho nawo umuziki kuruta bya bindi
reka ko aricyo kintu cyabiteraga niba warakoraga indirimbo imwe cyangwa ebyiri zikaza abantu bose bakazashyira neza kaza gusanga mu bitaramo bimwe na bimwe bikomeye watumiwemo ni ukuvuga ko ushizemo ingufu nyinshi none ibyo bintu byakunda kurushaho. Ariyo nireka tugaruke ku kintu kijyanye na promotion cyangwa se ikintu kijyanye no kumenyekanisha ibihangano. Nkekuri umwe mu bahanzi bagerageza n'ubundi iyo yakoze igihangano kuba yakimenyekanisha kuba nyamakuru cyangwa se n'abandi bafite aho bahuriye n'ibijyanye na muziki no kuba bamenyekanisha igihangano cye. Tuvuye nk'umwana w'umujene mutoya uri kwinjira mu muziki aka kanya wamubwira ko promotion cyangwa se kumenyekanisha ibyo akora bikorwa gute? Ntago ubunararibonye cyane nanjye n'Imana nagize ndaza mufata akaboko nimwandekura nihanganira kwa gucishamo igihe cyanjye ariko nazana indirimbo nimunererane nta kintu navuga ngo uba warushije abandi usaba gupushinga kugenda kumenyekanisha ibikorwa byawe bikaba akarusho ufite umujyanama. Umujyanama burya nicyo kinamaze kenshi uba uri mu bindi ariko wari mu kazi kawe akwereka inzira waca. Uwo mwana ikintu inama namugira vraiment no kwegera abanyamakuru kubasaba support. Ndibaza umuntu wese wabegereye akabasaba ko mwamufasha mutakanga kuko twese mwagiye mudufasha mutatuzi kandi aho tugeze ubu nimwege tubikesha nta wundi muntu tubikesha. Ari ikintu warugarutseho cya management cyangwa se kuba ufite umujyanama uvuga ko ari kimwe mu gishobora kuba cyafasha umuhanzi n'ubundi gupushinga cyangwa se kugenda atera imbere muri muzike mu bikorwa bye. Ariko se ubundi ari umuhanzi ari na manager cyangwa se ari n'umujyanama ninde ushaka undi? Biterwa n'ubushobozi wabonye mu ndi. Hari igihe waba uri sinzi manager wa mu Rwanda niba simbizi nago ari ibintu njya nkurikirana cyane niba bashaka aba artist ariko manager ashaka kugushaka cyangwa se umuhanzi ubona umukeneye nawe ukamushaka. Biterwa nta muntu wifasha nawe yaba ari uwo manager akeneye umuhanzi yaba ari umuhanzi nawe akeneye uwo mujyanama. Hanyuma mise nakira ikibazo cy'umukunzi wawe arambaje ngo nihe korabo uteganya imbere ubwo no kuva niye ndirimbo n'ubundi uteganya ko nuwuhe muntu muteganya kwa mwazakorana indirimbo mu minsi igiye kuza? Umuntu we ntago ndi bumuvuge ariko nkuko bisanzwe ntago umwaka ugirangira natanze collab. Ariko muzayikorana nibanga. We tuzayikorana nibanga ariko icyo nzi izabashimisha uwo muntu muteye amatsiko azambabarira njya amamagare iyo ndirimbo nisohoka azayumva hano. Azayumva ariyo reka cyane. Reka ngushimire cyane nizera ko niyo ngiyo watubwiye ugiye gutunganya na Meddy Saleh iri hafi ubundi tukagira gute tukayicurangira abantu hano ku 105 n'ibiki cyane. Nukuri murakoze cyane nanjye ndabashimiye cyane ndifuriza abanyarwanda kuguma mu bihe bitoroshye gutya turwane na kino cyorezo kandi tugitsinde nkuko dusanzwe dutsinda ibindi. Naho indirimbo zo zirahari kandi nziza nibaza ko ngerageza nkihiringa nkabaha ibyiza kugira ngo bishime. Niyo collab izaza kandi zaza ari indirimbo nibaza ko zabashimisha pe. Urakoze cyane. Mwakoze cyane ku mwanya mwamaye. N'umunsi mwiza. Toko,